Yitwa Munyakazi ndetse n'andi mazina menshi cyane, buri wese amwita uko abishatse. Abantu bakuru ndetse n'abakiri bato usanga bamwisanzuyeho. Uko uteye nuko usa birangaragura. Je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni wowe areba. Ni umuhanzi ukunzwe cyane mu Rwanda ndetse no mu karere, ufatwa nk'icyitegererezo mu kuzamura umuziki, Bruce Melody. Muhaye ikaze. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe amateka y'ubuzima bwa Bruce, urugendo rwe mu muziki kugeza abaye icyamamare, ubufatanye n'ibigo bikomeye mu Rwanda, ibikorwa bye byo gufasha no kuzamura abandi, ndetse n'intego afite mu muziki. Bruce Melody, amazina ye nyakuri yitwa Itahiwacu Bruce, yavutse ku itariki 3 Werurwe 1992, avukira i Kigali mu muryango w'abana bane. Bruce akiri muto yakundaga kuririmba mu rusengero, ari naho tangiriro ryo kugaragara kw'impano ye. Yavukiye mu muryango w'ababyeyi bafite umucyo n'ubupfura. Nyina yitabye Imana mu mwaka wa 2013, Imana imuhe iruhuko ridashira. Bruce Melody yinjiye mu muziki mu mwaka wa 2010, ariko indirimbo yamuzamuye cyane ni Tubivemo, yasohotse mu mwaka wa 2013. Nyuma yayo yakomeje gusohora n'izindi zikomeye nka Ndumiwe, Nudize, Samoya, Catherine ndetse na She's Around yakoranye n'umuhanzi mpuzamahanga Shaggy mu mwaka wa 2023. Mu rugendo rwe yegukanye igihembo cya Primus Guma Guma Superstar, bituma arushaho kumenyekana nk'umwe mu bahanzi bakomeye mu Rwanda. Uyu munsi afite umuryango w'abahanzi bakiri bato afasha binyuze muri label ye, akabafungurira amarembo y'inzozi zabo. Bruce Melody ntabwo ari umuhanzi gusa, ni umucuruzi mu muziki, ambasaderi w'ibigo bikomeye nka BK Arena, ndetse akomeje kubaka izina rye no hanze y'u Rwanda. Kuri ubu arateganya kwagura ibikorwa bye ku rwego mpuzamahanga, gukorana n'abandi bahanzi bo hirya no hino ku isi, no kugeza umuziki w'u Rwanda ku rwego rukomeye. Abafana be abasaba ikintu kimwe gusa: gukomeza kumushyigikira, kumva indirimbo ze no kumuherekeza mu rugendo rwe rw'iterambere. Nguko uko ubuzima, ibigwi, icyerekezo cya Itahiwacu Bruce bimeze. Umuhanzi w'impano, umurava n'indoto zo kugeza umuziki nyarwanda ku rwego mpuzamahanga. Murakoze kudutega amatwi, tuzongere duhurire mu bindi biganiro. Niba hari igitekerezo cyangwa inama watwungura, watwandikira muri komenti. Niba unejejwe n'iki kiganiro, ugisangize bagenzi bawe. Kandi niba ari ubwa mbere dusuye, kanda subscribe utazacikwa n'ibiganiro by'ubutaha. Nitwa Alphonse Habimana, ndabashimiye.